Ikintu gisekeje mu idini ni ukubona umupasiteri ahagaze imbere y'abakristo babiri, umuhungu n'umukobwa, atigishije, atazi niba batanze n'inkwano, atazi niba aho baba hakwiriye, atazi niba n'inkwano zatanze, akihanukira ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Noneho rero niba abantu barongeye kwigabanya, bakigabanyamo amadini atandukanye, bakoze n'ibyo Yesu yabatumye, ni ikibazo gikomeye cyo. Iyo utaganiye naso ntushobora kumenya byose kuri sokuza wawe yasi. Cyakora bazakora iby'idini rikora. Niyo mpamvu bishe Yesu. Uribuka ko Yesu yishwe n'abanyedini. Umukristo yakagombye kumenya amateka y'uwo yitirirwa. Niba udasoma ibyanditswe byera ngo umenye uko Yesu yabayeho, ngo umenye ubuhamya bwa Yesu, bizakugora kugenda mu murongo w'Imana, bizakugora kumenya Imana iyo ariyo. Ntandaro y'ubukene, ntandaro y'ubujiji, ntandaro y'intonganya n'inzangano, n'ibibi byinshi bitandukanye duhura nabyo mu gihe twita ko turi abakristo. Hanyuma rero wibajije neza wakwibaza ni gute noneho ya madini yongeye kugaruka gute? Yaragarutse kandi yose agaruka yitwa abakristo. Ni ikibazo gikomeye cyane. Kuyiha icyacumi ntabwo byakagombye kuba intambara. Nta nibisobanuro byari bikenewe. Ahubwo umuntu ku giti cye yagombye kunezerwa no kuba yumva yasabanye n'Imana, kuko Imana ntagira icyacumi. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga umunezero kandi umunsi Imana ngiye kudukizaho ubuzima. Muri uyu munsi rero ni umunsi tugiye kumvaho ijambo ry'Imana, kandi ni ijambo rigiye guhumuriza imitima yacu mu izina rya Yesu. Turi kumwe n'umutumirwa Imana ituzaniye kugira ngo atugezeho ijambo ry'Imana, kugira ngo twumve icyo Imana iduteganirije muri uyu munsi. Mbabwire ngo kumva ijambo ry'Imana ni uguhozaho. Igihe cyose tumva ijambo ry'Imana, hari ibyo Satani akurwanyirizamo ntushobore kubitsinda, ariko kuko wumvise ijambo ry'Imana uraryibuka ukarivuga, Satani agahunga. Satani ajyaho atinya Imana ahantu iri, cyangwa se ajya atinya ijambo ry'Imana rivuzwe, bigatuma ijambo ry'Imana wumvise ribasha gutsindira ibyo Satani ashaka ko kurwanyirizamo. Rero Uwiteka abagire neza. Ahangaha ni kuri channel yitwa gusenga buri munsi, cyangwa se ururimi rw'amahanga every day. Biri kubagezaho umunyamakuru kwagezaho ikiganiro Pastor Nzayisenga Adiye ugiye kubakirira umutumirwa Imana ihaye ijambo ryayo. Rero Imana ibagirire neza. Mbabwire ngo iyi channel ushaka kugira umutima wo kuyishyigikira, usanzwe uyumva cyangwa se ari ubwa mbere yumvise, hari biba bisabwa byinshi. Ntabwo turi gusaba, ntibasubiremo turi gusaba, ahubwo ni kubwo ufite umutima wo kuba washyigikira iyi channel. Wayishyigikiza amafaranga, wayishyigikiza ibitekerezo, byose birakenewe. Ikindi ushaka gukanda subscribe, hanyuma kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu bya buri munsi. Ikindi ushobora gukanda kuri share, hanyuma ukayirinda. Ikindi ushobora gukora comment, ukandika kugira ngo tumenye ibiganiro byacu niba bikunzwe, niba wabikunze, cyangwa ukatubwira ikibazo cyabonetsemo tukagikosora. Twebwe dushaka duhora kwiga kugira ngo tugire icyo twagira cyangwa tugire aho twagira. Iyo wiga urakomera, gukomera kwacu nuko twiga. Twembera rero ko muduha comment kugira ngo tuzirebe, tumenye icyo mwifuza n'icyo mukeneye. Imana ibahe umugisha. Natinze rero, reka twakire umutumirwa wacu atugezeho ijambo ry'Imana. Karibu, turabakiriye. Uratangira wibwira abantu, ubwira aho waturutse, ubwira amazina yawe n'ikiri cyo. Imana iguhe umugisha. Karibu. Murakoze cyane kumpa ikaze. Mbere ya byose ndabashimiye, kandi nshimiye Imana yo yatanze uyu mwanya. Nshimiye n'abandi bose bari budukurikire. Yesu abahe umugisha. Nitwa Habiyaremye Donahani, ndi umukristo, ndakijijwe. Umurimo nkora ni ukujyana ubutumwa mu bihugu byinshi bitandukanye, ariko by'umwihariko ntangirira iwacu. Natangiriye iwacu, ngeze ku rundi rwego rwo kujya hanze. Imana ishimwe rero. Ijambo ry'Imana ni umuti, ijambo ry'Imana ni imbaraga, ijambo ry'Imana ni umuyoboro, ijambo ry'Imana ni ukuri. Mu batubanjirije hari imvugo abantu numvise bakoresha, ndetse bamwe mu gihe cyabo bakavuga ko bayemeraga cyane bakanayizera, ariko abandi ku rundi ruhande ugasanga ntabwo bayizeye. Nge uyu munsi wa none
naje kubemeza ko iyo mvugo yari yo. Muribuka mu gihe cy'ubwami bavugaga ko umwana yavukanye imbuto. Hari ukuntu batubwiraga ko umwana yazaga apfumbatiye urubuto mu kiganza. Birashoboka ko rero urwo rubuto baba bararumuhaga akarufata ko kugira ngo bemeze abantu, ariko mu by'ukuri mu buryo bw'ukuri nuko umwana muri we yabaga afite urubuto. Nta muntu uriho Imana yaremye adafite urwo rubuto. Urwo rubuto rero urebye nicyo kiganiro turi bwibandeho cyane, nubwo wenda amagambo yo kurusobanura mu Kinyarwanda bitari bunyorohere, ariko urwo rubuto nirwo turi bwibandeho kugira ngo tubashe gusobanukirwa abana bakundwa b'ubwami bw'Imana. Abana bakundwa b'ubwami bw'Imana. Nimvuga abana bakundwa b'ubwami bw'Imana, ndavuga abakunda Imana. Abakunda Imana rero ntabwo ari uko abantu bayivuga, ahubwo abakunda Imana nuko abantu babaho nk'uko Imana yateguye ko bo babaho. Iyo usomye ibyanditswe byera cy'itangiriro igice cya mbere ku murongo wa 28, ibyanditswe byera biravuga biti: Imana ibaha umugisha, Imana irababwira iti mwororoke mugwire, mwuzure isi, mwimenyereze ibirimo, mutware amafi yo mu nyanja, inyoni n'ibisiga byo mu kirere, n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi. Uwo niwo murongo nshaka ko tuganiraho cyane, dushaka kwerekana abana bakundwa b'ubwami bw'Imana. Iri jambo rero nubwo ari rirerire, ariko njye nashimye gutoranyamo ijambo rimwe gusa rivuga kororoka. Mu rurimi rw'Ikinyarwanda iyo bavuze kororoka, twebwe twahise dutekereza cyane kubyara abana. Ariko iyo ugiye mu zindi ndimi z'amahanga usanga iri jambo ni ukororoka koko, ariko iri jambo rifite inzira ebyiri zitandukanye, ariko zishingiye ku mugambi umwe Imana ifite ku buzima bw'umwana w'umuntu. Mu Kinyarwanda twumvise ko ari ukororoka, ariko mu zindi ndimi bavuga ko ari ugutanga umusaruro. Kororoka wenda twatugenekereye twavuga ngo be seedful mu Kinyarwanda, ariko mu zindi ndimi ho haravuga ngo be fruitful. Hanyuma rero Ikinyarwanda cyacu ni gikire cyane kugira ngo utavuga ko ari igikene. Urumva ko nko mu rurimi rw'amahanga iyo uvuze grain itandukanye na fruit, iyo uvuze grain itandukanye na fruit. Ariko mu Kinyarwanda iyo uvuze grain uba uvuze urubuto, n'iyo uvuze fruit uba uvuze urubuto. Ntabwo tubasha kubisobanukirwa neza kubera Ikinyarwanda cyacu kitari kigari cyane, ariko njye ndashaka kwerekana be seedful na be fruitful. Ikibanziriza ikindi ni ikihe? Ubwaho ndahita ngaruka kuri rwa rubuto. Abakurambere bacu bavugaga ko umwana yavukanye urubuto. Bashakaga kuvuga ikirere, bashakaga kuvuga ko barebye baramugenzura babona icyo kintu kimurimo kibasha gukora umurimo runaka. Niyo mpamvu umwana baramutoranyaga, bakamukurikirana, bakabimubwira, bakabimutoza, akabyiyumvamo, akabimenya, akabigendera, akabyiga kugeza igihe abaye umuntu ushyitse wo gutanga umusaruro mu buryo bw'ubumana. Naje kubabwira ngo rero bari abantu bavuga ko umwana avukanye urubuto ntabwo babaga babeshya. Igisekeje ntabwo bari baragasoma Bibiliya. Ntabwo bari baragasoma Bibiliya. Aho yongezaho niho nibuka ko Paulo yavuze ngo amategeko y'Imana, Imana yanditse ku mitima yacu. Bavugaga urwo rubuto batarasoma Bibiliya. Uyu munsi wa none rero ngewe ndimo ndakoresha Bibiliya nkabereka ko urubuto Imana yaremye muri wowe, ikubwira ngo mwororoke. Ririya jambo mwororoke rishingiye ku buzima bw'umwana w'umuntu, ariko mu buryo bwagutse bwerekana icyubahiro cy'Imana mu muryango.
uravuga ngo kororoka rero no gutanga umusaruro ni bimwe ariko binyuze mu nzira zitandukanye gusa zijyanye ku mugambi w'Imana ku mwana w'umuntu. Ikibanziriza ikindi ni iki? Ikibanziriza ikindi ni ugutanga umusaruro. Kubera iki? Iyo urebye usomye Bibiliya usanga Imana yarabanje ikora imirimo yayo yose, itegura ibintu byose umuntu azakenera kugira ngo ubuzima bw'uriya muntu buzabe ari ubuzima buryoshye, ubuzima butunganye, ubuzima bukwiriye bwo Imana icyubahiro. Yarabanje rero irakora, irema ibizatunga umuntu, irema ibyo umuntu azakenera kugeza ku rwego rw'uko abaye ushyitse wo kubasha kurangiza umugambi w'Imana mu buryo Imana yabuteguye. Rero imaze kurema ibintu, yakurikijeho umwanya noneho kurema umuntu. Umuntu yaje asanga ibintu bihari, Imana irabifata ibishyira mu kiganza cye kugira ngo nawe azakore nk'uko yakoze. Bishatse kuvuga iki? Biravuze ngo umuntu yakagombye kubanza agakora ibintu, yamara gukora ibintu noneho akabona akororoka. Niyo mpamvu igitabo cyitwa umugisha w'Imana mu gukora nkayo kirakubaza kiti, ese wororotse woroye iki? Ni igiki ufite umugore azaza asanga? Ni igiki ufite abana bazaza basanga? Tugiye mu byanditswe byera mu itangiriro ibice 2 ku murongo wa 15 uzasanga nyuma yuko Imana irema umuntu yarafashe ibintu byose ikabimuhamo inshingano, ariko icyambere cyabaye ni umurimo. Ku murongo wa 15 gice cya 2 hamubwira guhinga. Guhinga rero ntago wahinga ibyo utazi, ugomba kumenya ibyo ugomba guhinga kandi ukamenya naho ubihingira. Niyo mpamvu guhinga niba ari ahantu hagakwiriye guhinga hambere ni wowe muntu, kubera ko nawe uri ubutaka buri muri Edeni. Adamu yari muri Edeni, agomba guhingira Edeni, nawe ubwe rero niwe wa mbere agomba kwihinga kugira ngo amenye ibikwiriye agomba guhinga kugira ngo bitanga umusaruro. Muribuka Imana imaze kumurema ikamuha izo nshingano, igihe cyarageze imuzanira n'amatungo. Intego ya rukororoka. Dusubire inyuma twongere tuvuge ngo Imana yabanje kurema ibintu. Adamu nawe yagombaga kubanza agakora ibintu, hanyuma Imana ibona kurema umuntu. Ubwo Adamu nawe agomba kororoka, ariko yabanje gukora ibintu kugira ngo umuntu nawe azaze asanga ibintu, hanyuma kororoka kube mu buryo bugaragarira umuntu wese, mu buryo buri muntu wese yakwiye kuba mu muryango w'Imana. Icya kabiri cyari kihereye. Icya kabiri nicyo kubyara. Be seedful. Twebwe kubera ko wenda ubumenyi bwacu buciye bugufi cyangwa se n'inyigisho twahuye nazo, twigishije ko umuntu ashobora kubaho nta kikora akaba ashobora gushimisha Imana. Ntago bishoboka. Iyo udafite icyo ukora ni ukuvuga ngo iby'Imana yakuremeyemo, iby'ushyizemo fana ntacyo bimarira abantu, kandi impano yawe Imana yigushyizemo kugira ngo ingeye izangirire akamaro, nanjye yanyishyiramo kugira ngo wowe izakugirire akamaro. Iyo rero ntacyo uri guhora, niyo mpamvu ubona ibi byose bidukikije byakozwe n'abantu, kandi ibi bihesha Imana icyubahiro. Iyo ugiye mu modoka yakozwe n'umwana w'umuntu umva wishimye, aho ugeze aho ugiye ukahagera vuba, ukagera mu buryo bukwiriye kandi no mu buryo wesha Imana icyubahiro. Hanyuma rero uriya muntu yakagombye gukora ibintu nk'uko Imana yabikoze, kuko yaremwe mu ishusho ye kandi asa nawe. Agomba gukora ibintu, hanyuma gukora ibintu akazana umuntu, hanyuma umuntu akaza asanga uriya muntu agwije. Iyo usomye urwandiko Paulo yandikiye Abefeso ku bice 2 ku murongo wa 10, usanga hatubwira ngo kuko twebwe turabo yaremye, ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, iyo yiteguriye kera tutarabaho kugira twigenderemo. Bishatse kuvuga ikirere, biravuze ngo umwana w'umuntu wateguwe mu ishusho y'Imana agasa n'Imana, ategetswe nawe gutegura nk'uko Imana yateguye
agakora nk'uko Imana yakoze, kugira ngo ubuzima bube ari ubuzima buhesha Imana icyubahiro. Reka turebe Kristo uko yabikoze. Benshi mu buryo bworoshye bashobora kwibeshya ko kuko Kristo ari umwana w'Imana, kuko ari Imana, atabaye umuntu wambaye umubiri. Ariko Yesu yaje hano mu isi, avuka nk'abandi bana, akura nk'abandi bana, ndetse abadasobanukiwe cyane bazakubwira ko Yesu atigeze yiga, ariko mu buryo bw'imibereho y'Abayisiraheli bafite uburyo bigagamo, kandi urebye neza wasanga na hano mu Rwanda iwacu twarigeze kubugira, hari uburyo bigagamo. Noneho abantu kubera wenda ubumenyi bukeya, iyo bumvise ko Yesu yagiye mu batambyi, bibwira ko agiye mu rusengero gusa nk'uko tubimenye. Ariko muri Isiraheli hari uburyo bwabo bwo kwiga. Umwana ku myaka 5 agomba kuba arangije kwiga biriya bitabo bitaro bya Mose. Hanyuma ku myaka 6 kugeza ku 10 akaba amaze kwiga Zaburi, indirimbo, menya kuririmba Zaburi, amategeko yanditse n'atanditse. Hanyuma na kira gitabo cyo kubara akaba yagikoreyemo icyo twitaga twebwe kaligrafi. Hanyuma ku myaka 12 nibwo yashoboraga kujya mu rusengero mu batambyi. Aho rero ni umurongo w'abantu bose witwa Umwisiraheli. Bikomotse kuri rya jambo rivuga ngo aya mategeko nguteye ku munsi wa none, ugira umwete wo kuyigisha abana bawe. Noneho rero uwo muntu wakoze uwo murongo ngenderwaho w'uburere, iyo yageraga ku myaka 12 yagombaga kujya mu batambyi. Niho mubona Yesu yagiye mu rusengero aganira n'abatambyi, hanyuma ngo ibyanditswe byera bikatwereka ko ngo Yesu yababazaga ibibazo bikomeye cyane. Bishatse kuvuga iki? Yesu yari yarigiye kuri nyina Mariya, nyina wari waribikiye ibyanditswe byera mu mutima we. Niyo mpamvu dusaba ko ababyeyi bakagombye kuba bakunda ibyanditswe byera, bakagombye kuba bafite ubumenyi buhagije kugira ngo babone ibyo guha abana babo. Abana bo bazakura bari mu mwanya muzima mwiza wo kuba abantu bazima bakwiriye bo guhesha Imana icyubahiro. Hanyuma rero iyo utarengaga uwo murongo ngo ujye muri kaminuza, bagufataga nkaho utize. Niyo mpamvu muzasanga Petero bamurebye bamwe se ko bari abantu batigishijwe, bura buhanga babukuye. Kisekeje ngo baje kwibuka ko babanye na mu gihe abantu bamwe bumva ko Yesu atize, nyamara abafarisayo batemera Yesu, abafarisayo n'abasadukayo batemera ko Yesu ari umwana w'Imana, bemeje ko Petero yigishijwe na Yesu. Bivuze ko Yesu ashobora kuba yarize ahantu batavuze, hamuha ubushobozi bwo kuba umwigisha nk'uko Bibiliya bivuga. Hanyuma rero iyo uvuze ngo abana bakundwa, turashaka kuvuga ngo umurage w'intwari si ibiryo by'ibigwari, ari abakristo. Kunde Kristo kubera iki? Iyo mvuze kudakunda Kristo ni ukudakunda ibyanditswe byera. Iyo udakunda ibyanditswe byera, iyo utabisoma, iyo utabyiga, iyo utabibika mu mutima, iyo utabikoresha mu buzima bwawe, mu by'ukuri uba wa muntu Yesu yavuze muri ba mwami kubera ko ugengwa n'ibitekerezo byawe. Umukristo yakagombye kumenya amateka y'uwo yitirirwa. Twatangiye iyo utaganiye na ntumenya icyo sokuruza wawe yasize. Hanyuma rero niba udasoma ibyanditswe byera ngo umenye uko Yesu yabayeho, ngo umenye ubuhamya bwa Yesu, bizakugora kugenda mu murongo w'Imana, bizakugora kumenya Imana iyo ariyo. Kandi iyo niyo ntandaro y'ibibazo byinshi dufite, ntandaro y'ubukene, ntandaro y'ubujiji, ntandaro y'intonganya n'inzangano, n'ibibi byinshi bitandukanye duhura nabyo mu gihe twita ko turi abakristo. Urebye neza ukagenzura abantu batangaza ko bakurikira umwami Yesu, usanga ibintu bakora bitarimo ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu ubona nta mbaraga zirimo, niyo mpamvu ubona nta kwera kurimo, niyo mpamvu ubona nta rukundo rurimo. Ukibaza rero umuntu ukunda Yesu udakunda abandi, urwo rukundo avuga cyangwa ubwo Kristo avuga yabukomoye he? Iyo urebye Kristo, tugenzuye ibyanditswe byera, Kristo yakoze umuryango. Ajya gukora umuryango, uwo muryango witwa Eglise cyangwa Church. Uwo muryango yawukoze afashe ingemwe mu bafarisayo, afata ingemwe mu basadukayo, afata ingemwe. Nimvuga ingemwe ni mu buryo bwo kuvuga urubuto. Ni ukuvuga ngo yafashe urubuto mu basadukayo,
afata urubuto mu bafarisayo, afata urubuto mu bazerote, afata urubuto mu baherode, bose abigishiriza hamwe, agambiriye gukora umuryango umwe w'abana b'Imana. Hanyuma ikana ajya gutaha ubukwe, agiye gukora icyo bita inauguration y'umuryango mushya muri Kristo Yesu mu isezerano rishya. Hanyuma rero wibajije neza, wakwibaza ni gute noneho ya madini yongeye kugaruka gute? Yaragarutse kandi yose agaruka yitwa abakristo. Ni ikibazo gikomeye cyane. Ni ikibazo gikomeye cyane kubera ko Yesu yakoze umuryango. Umuryango n'ubw'abana b'abaragwa. Ariko abantu ntago babisobanukiwe, ahubwo bisubiriye mu idini, kandi idini rikora ibyo itorero ryanga. Itorero rigakora ibyo idini ryanga. Ushobora kwibaza ise itorero n'idini bihuriye he, bitandukaniye he? Itorero n'abakomoka kuri Kristo, kandi bubaha Kristo, bagenda nka Kristo, basa na Kristo. Abo rero bagengwa n'urukundo, bagengwa n'ubumwe, bagengwa n'amahoro, bagengwa n'ibyishimo n'ingeso nziza n'ibindi. Abo bategetswe kuba umwe. Niyo mpamvu Kristo yavuze ngo nimukundana nibwo bazamenya ko muri abigishwa banjye. Noneho rero niba abantu barongeye kwigabanya, bakigabanyamo amadini atandukanye, ntabwo ndi kuvuga ngo ndi kubacira urubanza, ariko ndi kubabwira ubwabo buri muntu wese yibaze ibyo bakoze n'ibyo Yesu yabatumye. Ni ikibazo gikomeye cyane. Iyo utaganiye naso ntushobora kumenya ibyo sokuruza wawe yasize. Abadasoma ijambo ry'Imana ntibashobora kumenya ibyo Yesu yavuze, bityo ntibashobora kumenya ibyo Imana yavuze. Icyakora bazakora iby'idini rikora. Niyo ntandaro y'inzangano, kuko mu inzangano barangana. Ni nayo mpamvu bishe Yesu. Uribuka ko Yesu yishwe n'abanyedini. Abanyedini bakora nyine iby'idini. Mu gihe idini yakurangiza rwose. Umunyedini aragaragara cyane, akunda ibyubahiro. Mu minsi ishize merutse kujya ahantu nsanga umuntu, umuyobozi mukuru cyane witwa ngo ni apotre bishop pastor, cyanditse kuri document. Noneho nkubita akajisho ndareba ndaseka. Umuntu wari uhari ankubita ikiramwe ati ubure kumukosora, none uri guseka. Ndamese umuntu apotre bishop pastor, njye ndi mu rwego rwo kuba namukosora. Ni ibintu bisekeje cyane. No kubera iki? Ntago yamenye ko ari umwana w'Imana, ahubwo aracyari uw'idini. Nimusoma Bibiliya muzasanga ahantu handitse ngo apotre Yohana, kandi we yari apotre. Ariko ibyo byubahiro abana b'Imana barabireka, ahubwo bagakora umurimo w'ubwami. Turi mu bwami rero. Ubwami bw'Imana buraharanirwa, ariko ugomba kumenya umurongo n'inzira unyuramo kugira ngo ubwo bwami ubashe kubukorera, kandi ukora ibwami arya ibwami. Naho idini ryo uheruka ukora nta burenganzira ufite, kuko nturi umuragwa. Mwibwe ko Yesu yakoze umuryango rero. Umwana mu muryango ni umuragwa. Mu Banyarwanda bavuga ngo umwani wabo avuna umuheha akiyongeza undi. Ariko mu idini oya, mu idini ahubwo iyo ukoze nabi duhita tukwirukana. Niko bo bakora. Naho mu muryango barakubungabunga, barakwigisha, bakuba iruhande, ibyawe byose ni ibyabo, ibyo batunze byose ni ibyawe, kuko uri umuragwa. Nawe icyo ukora urwana intambara yo kubibungabunga, urwana intambara yo kubiha umurongo, ntawe ushobora kubyangiza, ntushobora kubyiba kuko waba wibye, ni ibyawe. Naho mu idini bariba. Mu idini bariba, mu idini bararogwa, kuko ni mu gihe ntago ari ibyabo. Dusoza rero ndashaka kubabwira ko mwororoke ni ijambo ririmo inzira ebyiri, ariko ikibanza ni ukubanza ugatanga umusaruro. Ndabwira abakristo benshi, nta muntu Imana yashyizeho wo kugukorera. Imana yagushyize ukeneye, kandi nibyo ugomba gukoresha. Ugomba kubisora kugira ngo ubikoreshe bikugirira akamaro nabo muri kumwe. Hanyuma mu gitabo cyitwa umugisha w'Imana mu gukora nkayo, navuze ikintu gisekeje cyane mu idini. Ikintu gisekeje mu idini ni ukubona umupasiteri ahagaze imbere
y'abakristo babiri umuhungu n'umukobwa atigishije, atazi niba batanze n'inkwano, atazi niba aho baba hakwiriye, atazi niba n'inkwano zatanze, akihanukira ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Uriya muntu udafite inkwano azakora urugo nk'uko Imana yaruteguye. Ikibazo gikomeye cyane, nicyo kintu gisekeje. Abayoboye rero amatorero bagagombye kumenya inshingano zabo, bagagombye kumenya ko ari ababyeyi. Mu batubanjirije, impamvu uriya mwana yabyiyumvagamo nuko bamugenzuraga bakamukurikirana, bakabimutoza, akabikurana, akabimenya, akabigenderamo kugeza igihe azabikoresha. Hanyuma rero abana bakundwa b'ubwami, ntabwo amasezerano y'intwari ari ibyo kurya by'ibigwari. Umuntu udasoma ijambo ry'Imana ntago akora iby'Imana, ni ikigwari. Niyo mpamvu ubona umupastor ashaka kugambanira undi, umukristo ashaka kugambanira, kubera iki? Ni ikigwari. Ntabwo azi ibyo sekuru yasize avuze, ntabwo azi iby'Imana yategetse, ntabwo azi iby'Imana yamuvuzeho. Niyo mpamvu amaganya menshi, niyo mpamvu intambara n'ibintu byinshi cyane. Ariko abana bakundwa bazi ibyo Yesu yavuze, kandi ibyo Yesu yavuze n'iby'Imana yamutumye, nta bindi ni ibyanditswe byera. Turangiza rero kiriya gitabo nababwiye, umugisha w'Imana mu gukora nkayo, nacyanditse mu buryo bwo gufasha bene data, kuko nabonye ko abantu benshi baragenda uko bashaka. Imfubyi zikwiriye mu idini cyangwa mu itorero, abapfakazi bakeneye aho, ubukene buranuma, nta gikurikirana, nta hirya no haruguru. Nandika kiriya gitabo nshaka gufasha bene data kugira ngo buri muntu wese yitaho, yige, amenye impano afite, kugira ngo ayikoreshe Imana imuhe umugisha, kuko iyo mpano niyo Imana yamuhaye kugira ngo izamugirire akamaro, igira n'abandi akamaro. Nabisobanuye gute? Navuze ngo impano ikuri mu ababyeyi babonaga ko umwana rufite, bakavuga umwana avukanye urubuto rwo, umwana avukanye urubuto rwo guhinga, umwana avukanye urubuto rw'ikintu. Noneho rero urwo rubuto iyo wagije kuruhingira, wabonye bakurutera, ukarwuhira, ukarubagarira, rugakura, rugahisha, rukazana imbuto, rugahisha. Imbuto zose zihiye azisoroma akwishyuye, azisoromaho aguhaye cash. Nta muntu ubona amafaranga adakemuye ikibazo cya mugenzi we. Abantu bavuga ngo bagira amafaranga birya nagakungu baba bataye igihe. Imana ntayigira amafaranga yashyize hano ku isi, ni twe tuyayoboye. Imana yaduhaye inshingano hano ku isi. Ahubwo na kira cya 10 abantu barwana nacyo ni ubupfu bukomeye cyane, kuko umunyarwanda yavuze ngo gira so yiturwa indi. Tekereza umuntu aguhaye inka ntuku wayijyana, noneho yo kwisi byose Imana bize mu kiganza cyawe kugira ngo ubiyobore. Ariko banza ugira icyo ukora kugira ngo wororoke. Yesu urakoze mukozi w'Imana. Imana ikugirire neza, tugize ikiganiro cyiza, kandi ni ikiganiro kiryoheye amatwi y'abantu bacyumvise, ko kirimo ubuhanga kirimo ubuhanga, kirimo ubumenyi, kirimo ubushishozi, kandi kirimo n'ikintu twigeze kwiga kera muri primaire kivuga indyohesha birayi. Niyo ngo n'amagambo afite umwuzuro w'Imana, n'amagambo afite amavuta, n'amagambo ateguwe kandi ateguranye ubuhanga. Hari utuntu tubiri numvisemo nshaka kugira ngo nkubazeho mu minota itarenze nk'itatu, kukari kamwe kagendanye n'abakristo cyangwa se abapasiteri bashingira. Agahagarara imbere y'abantu babiri, umugabo n'umugore, agiye kubashingira, ariko atazi ko bakoye, atazi ko uwo muhungu ufite inkwano yatanze, wenda hari ibyo batujuje atabizi, bagapfa gushingira. Ese umuntu ukwiye gushingira ni umuntu watanze inkwano gusa? Ntabwo pasiteri akwiye gushingira umuntu utarakoye? Icyo kibazo nibajije. Icyo kibazo si umuntu ushingira cyangwa ushingirwa, si ikibazo cy'umuntu ushingirwa, ni ikibazo cy'ushingira. Navuze ngo abatubanjirije iyo utaganire naso ntumenye ibyo sokuru yasize. Abatubanjirije, umuyobozi yari umubyeyi. Umubyeyi arabyara, akarera, akigisha, akagabura, akerekana umurongo ngenderwaho umwana azagenderaho. Niyo mpamvu bavuga ngo mwifura na se barangana. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo njyewe na data turi umwe, kuko icyo ashaka nicyo nkora, nicyo nifuza nicyo Umwuka Wera akora, ni ubumwe. Ikibazo ni ikihe rero? Ni ukuba
reka ahubwo tuvuge pasiteri ni iki. Mwebwe muri ba nyakubahwa ntawe ubabaza, ntabwo nakagiye kukubaza, ariko iyo nimba ifite uburenganzira mba nkubajije pasiteri ni iki. Abantu benshi bazakubwira ngo ni umushumba. Naho nagarukiraho, umushumba kugira ngo abone amata, abone ifumbire, hari icyo asabwa. Iyo atagikoze ntabona amata, iyo atagikoze ntabona ifumbire, iyo atagikoze naho abibona ku rwego ruciriritse rwo hasi cyane. Uti rero none ukwiye gushyingirwa nuwakoye. Ntago ndi bukubaze ko ntabyemerewe, ariko nanjye reka nkubwire, ni gute umuntu adakwa, ni gute umuntu atabona inkwano avuga Imana, amaboko mazima, amaguru mazima, afite pasiteri hariya n'abandi bungane. Ni kuki atabona? Ni kuki Imana avuga irabeshya? Ntunsubize. Ariko njye ibyo nzi nemera nizera nuko Imana yisezeranyije irasohoza. Nakubwiye ngo isezerano y'intwari si ibyo by'ibigwari. Umuntu udasoma Imana ngo ari ntakwiye no gushyingirwa. Urebye abapantekote bakoma filozofi cyangwa imitekerereze ya baruteri, umusore udafite umurimo mu itorero bamwigishe bawumushakire, niyanga guhugurwa bamwirukane ntacyo amaze. Ni iyo mitekerereze niyo mu basokuruza bacu muri Afrika. Iyo rero ntabwo yigeze ihinyura ubushake bw'Imana. Sinzi impamvu ki abantu bayitaye. Noneho rero umuntu utakoye avuga Imana wabyibazaho kubera iki? Wakwibaza mu by'ukuri Imana ni Imana rurema, none si irabeshya? Simbi ariko ngerageje mu ntege nke zanjye ko abapastori bafite inshingano. Wenda n'ibyanditswe byera, Yesu yabwiye Petero ngo warimo uroba amafi, ariko kuva none ntuzongera kuroba amafi, uzaroba abana b'abantu. Pasiteri bivuze guhindura. Umuntu aje ari umujura, uhinduye umugize umuntu mwiza w'Imana, ukora imirimo ihesha Imana icyubahiro. Uwo muntu no wahindutse agakora Imana imirimo ihesha Imana icyubahiro, ntakashaka kubura inkwano. Aho ni ku ruhande rw'umusore. Umukobwa udafite umuco ikigoryi, niho handi uzasanga umukobwa afite uburanga bwiza pe, n'umukobwa mwiza, ariko arimo arakenera gushyiraho ibintu hano byinshi cyane kugira ngo abantu bamurebe. Nibamureba se biragenda gute? Nta muco afite, ni ikibazo. Yakomeje kuwukura he? Yakomeje kuwukura ku babyeyi, yakomeje kubakura mu itorero, kubakura ku cyo bita umubyeyi n'isi ubutatu bwera. Urakoze ku busono bwiza uduhaye. Wirinze kumbaza ikibazo bitewe n'icyubahiro mfite. Ni comment mwazumvise. Nanjye nta gisubizo ntanga. Nimudubaze, mwandika comment kuri iki kiganiro, mubaze, natwe tuzabaha ibisubizo. Ni ukuvuga ngo natwe tubahaye ikibazo cy'ibyo mugomba kwandikaho. Comment ubwo zibaye nyinshi. Ako kandi kamwe nkubaza kugira ngo dusoze ku kigendanye n'icyacumi. Sinzi ijambo uvuzeho ku cyacumi cy'uburyo, sinzi niba uvuze ngo kitagakwiye gutangwa. Se icyacumi ntabwo ari ngombwa kuba pasiteri no kuba Kristo babo. Saba Kristo ntibagomba gutanga icyacumi kuba pasiteri babo. Birashaka kuba wenda utankurikiye neza. Natangiye mvuga ngo gira inka yiturwa indi. Ndavuga ntese umuntu aguhaye inka ntukura ubwatsi wayijyana koko? Ndavuga ngo isi n'ibyuzuye byose ni by'Uwiteka kandi karabitugabiye. Icyacumi ntago ari cyo gutinda. Ni ikintu ahubwo umuntu yagombye kurwana kugitanga, kuko Imana yamuhaye ibiro byose ngo abitegeke. Ni ishimwe, ni imvamutima, kandi turi mu kwizera, ntago turi mu mategeko. Hari umuntu wigeze kudusomera, nuko nibuka aho yadusomeye neza mba mpasomye, ariko atubwira ko icyacumi ngo cyagenewe abatambyi ngo akaba aribo bitwa abapasiteri b'uyu munsi. Numvaga hari icyacumi cyaba kiri ngombwa ko bagitanga kubera ko bakigenewe. Hari n'abagenewe kugitanga, hari n'abagenewe kugihabwa. Ntago nzi wenda niba ari ngewe cyangwa utari kumva undi, ariko nakubwiye ngo gira inka yiturwa indi. Imana yaduhaye ibiri mu isi byose ngo tubitegeke. Kuyiha icyacumi ntago byakagombye kuba intambara. Nta n'ibisobanuro byari bikenewe. Ahubwo umuntu ku giti cye yagombye kunezerwa no kuba yumva yasabanye n'Imana, kuko Imana ntagira icyacumi. Ni cya giti cyo muri Edeni.
ibaza Imana iguha miliyoni ugatinya kuyiha ibihumbi 100. Si ikibazo se kandi ukavuga ukunda ni ikibazo rero guha kubona umuco umuntu ubumuntu buturuka ku Mana w'ahantu waturutse batubanjirije bakomana ku Mana mu buryo ashobora kubana n'Imana mu buryo bwo kwera kandi mu buryo bwo kugira ubuzima buzira umuze. Imana no muvyeyi, Imana itanga byose, Imana itwita, Imana iraturinda. Kuyiha icacumi ntago ari kirya ahubwo ni nk'ikisi ni nk'umwitozi guha kugira ngo usabane nayo mu buryo bwo kwizera. Nibwira ko urwego rwawe rwo gusobanura naho nangarukira. Urakoze. Ntago twari turi mu kiganiro cy'ibyacumi, twari turi ku kiganiro cy'abapasiteri n'abakristo, twari turi ku kiganiro kigendanye n'urubuto. Iryo jambo twatangiye kandi nizeye ko umukozi w'Imana yabasobanura neza. Ahubwo ibyo mwumva tutabashubije ni comment zanyu zo kutwandikira mukatubwira uko bimeze ku buryo bw'ikiganiro nuko mwagikurikiye. Imana ibaha umugisha kandi Imana ibagirire neza kandi Uwiteka abakomeze. Uyu ni umukozi w'Imana, Imana yahaye ijambo, mwumvise ko asobanurana ubwenge n'ubuhanga n'ubushishozi, kandi nibo bantu dukeneye muri iki gihe. Abakristo bakagira uburyo bamenyamo ijambo ry'Imana byimbitse no kumenya ukuri k'uburyo bagomba kubaho mu buryo bwo kwizera Imana yabahamagaye cyangwa se Imana yabatoranije. Rero Uwiteka abagirire neza. Asoreje aho ngaho ariko ntabwo agiye burundu, azagaruka. Turamukunda kandi nawe aradukunda. Kandi namwe mumukurikiye yabakunze, namwe mumukunde. Mushobora rero kuba mushobora kugira icyo mwamubaza, mushobora kutabaza kuri cano mukamubaza ku giti cye nk'umuntu wavuze iby'Imana yamuhaye ku mutima we, mugashobora kumubona. Twifuza ko mukozi w'Imana ushobora guha abantu address y'uburyo bagomba kukubona, bakaguhamagara ukabaganiriza ko bazakubaza byinshi, ko hari ibyo batabashije gusobanukirwa kandi si yose yakumvise. Rero wabaha nimero yawe bakazakwitabaza bakubaza kugira ngo basobanukirwe neza. Murakoze namwe kumpa ako kanya, ariko munyemere mbasabe. Ntago ndi bubabaza ariko mbasabe. Nashimishwe no kwanyita umwana w'Imana ko ndi umuragwa. Ntago ndi umukozi w'Imana ko sinkorera ibihembo. Ntago nkorera ibihembo. Nta kibazo. Ndi umuragwa mu bwami bwa data, kandi ibyo data tunze n'ibyanjye n'impamvu icyacumi kitagombye kuba ikibazo rwose. Ibyo nigisha n'ibyo mvuga biraboneka, ndetse no kuri YouTube ndahari, ariko nimero nkunda kubonekaho cyane ni 078 15 77 13 7. Iyo nimero ino kuri WhatsApp ndayisubiramo 078 15 77 13 7. Wagira icyo ukenera kumbaza ari kuri WhatsApp, ari no kuvuga kuri telefone nta kibazo. Kandi hari igitabo mugisha Imana mu gukora nkayo cyerekana uburyo Imana yakoze, yamara kukurema mu ishusho yayo ugasa nayo, ikagusaba ko utekereza nk'uko itekereza, uko gutekereza ugukura mu byanditswe byera, hanyuma ugakora nk'uko uko gukora kuri mu byanditswe byera. Ako gatabo rero kerekana uko Imana yateguye, uko yatangiye igategura, uko arangira na nyuma yaho. Hari n'akandi kitwa ikiguzi cy'ibyiza, hari n'akandi kitwa umugisha muri twe. Byose biraboneka, uramutse ubikeneye byagufasha, tugafashanya. Yesu abaha umugisha. Urakoze cyane umuragwa. Yego. Umwana w'Imana. Bivuga kuba umukozi w'Imana, yagiye ngo ntabwo ari umukozi kuko yaba ari umukozi w'Imana akeneye ibihembo. Kandi koko ni umuragwa, umwana w'Imana. Yego. Nta kibazo, byose nibiganisha aheza, kandi ijambo nayo tunyirambira ngo byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza. Ntabwo twabitindaho. Rero Imana ibaha umugisha, yabahaye nimero ze kandi yatubwiye ibintu byiza, kandi namaze kumenya ko ari umugabo w'Imana kandi w'umuhanga. Imana yahaye ubumenyi bwo kwandika n'ibitabo. Mwamusobanuza mukamusobanuza n'ibyo bitabo bye, mukumva n'uburyo mwanabibona mugasoma mukaba abahanga. Ushobora kuba uri hanze ukeneye kukifashisha, muhamagara hanyuma akaguha uburyo ushobora kubonamo icyo gitabo ashaka kugikorera ku ikoranabuhanga. Ushobora kuba uri hafi akakiguha cyangwa se ukamutumaho akabiguha, birakwiriye. Imana ibaha umugisha kandi Imana ibagirire neza. Mwebwe mwamudukurikiye kuri channel yitwa Gusenga Buri Munsi cyangwa se Everyday mu rurimi rw'amahanga. Uwiteka abakomeze. Rero weho wakurwaho n'umutima wawe ukavuga ngo iyi channel genda yishyigikira, watwongerera ubushobozi, capacity z'ibyuma, tugakora ibintu bikomeye bije mu buryo bwiza.
byaturuka ku mutima wawe. Ariko ntabwo dusaba, nkunda kwivuga cyane, ntabwo dusaba, si uko dusaba kubera gukena, ahubwo ni uburyo bwo gufatanyiriza hamwe ugakorera umugisha kubw'ijambo ry'Imana wumvise. Uwiteka abagirire neza, Uwiteka abakomeze, kandi Uwiteka abane namwe uyu munsi imigisha y'Imana ibabeho. Urakoze umukozi w'Imana, Uwiteka akugire neza. Twagusaba kugira ngo ikiganiro cyawe gisoreshe kuba wasenga isengesho biherekeza aya magambo kugira ngo ajye ku mitima y'abantu neza. Murakoze. Mana turagushimye, twagushima bwakwira bugacya, ariko akatuvuge ngo turagushimye. Tuzagushima ibihe byacu byose, twavuga byinshi ntitwabirangiza, ariko katuvuge ngo turagushimye kuko waturemye mu ishusho yawe, ukaduha ububasha bwawe n'ibiriho byose kugira ngo tubiyobore. Dukomeje rero guca bugufi twinginga, kuko tuzi ko turi abanyantege nke, kandi ko ukaba uri umunyembaraga, tukaba turi abanyabyaha uri uwera, ariko ugaca bugufi ukatwemera. Iryo niryo shimwe ryacu. Tugutuye imitima yacu rero, tugushimiye ibyabaye aha, tukuragisha ibiri imbere, ukomeze utuyobore muri byose, kandi abumva ibyo twavuze byose twabivuze nk'abantu, ariko umwuka warashaka kuberekeza kugira ngo bisobanure mu buryo burenze ubwo twabivuzemo, kandi Yesu akaduha umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze. Imana ibahe umugisha. Shalom. Shalom. Shalom.